ni ijambo riteye ubwoba rivuzwe na perezida wa Uganda ndetse agaragaza ko hagiye kubaho intambara hagati ya Uganda n'igihugu cya Kenya. Ayo niyo magambo yateye ubwoba ibihugu byose bya Afrika. Ni ijambo Museveni yavuze ibihugu byose byo muri Afrika byikanga mu by'umwihariko igihugu cya Kenya. By'umwihariko igihugu cya Kenya kirikanga ndetse kigira n'icyo gisubiza muri aka kanya. Nabyo ngira ngo turebere hamwe. Museveni agaragaje ko ikintu kigomba kubaho hagati ya Uganda na Kenya ari intambara nta kindi kandi nta n'igishobora kuyikumira. Mbere ko dutangira kurebera hamwe mu byo Museveni yavuze, tunareba ibyo Kenya ihise isubiza kano kanya, ndetse tunarebera hamwe ese niki bino bihugu birimo gupfa kano kanya. Reka musebe kubanza gukora subscribe kuri YouTube channel Fever Entertainment kugira ngo dukomeze twagure umuryango wacu, kandi niba wakunze iyi video kandi waya like ngo uhaye ikaze. Mu magambo Museveni yavuze ubwo yarari mu kiganiro abwira isi yose, kwa kundi uba uri kubwira isi yose utari kubwira umuntu umwe, Museveni yatangaje ko igihugu cya Uganda ari igihugu kitakora ku nyanja. Museveni yatangaje ko igihugu cya Uganda gifite uburenganzira ku nyanja y'Abahinde, kandi iyo nyanja y'Abahinde kigomba kuyikoraho kinyuze muri Kenya. Museveni yakomeje amagambo avuga ko ibi nibidakemuka ku neza ngo igihugu cyacu cya Uganda uburenganzira dufite bwo gukoresha inyanja y'Abahinde, mbega ngo tuyikoreshe kandi tunyuze muri Kenya. Icyo gihe ngo nibidakemuka ku neza birakemuka mu buryo bw'intambara, kandi nta kigomba gukumira iyo ntambara. Ayo niyo magambo Museveni yavuze atera ubwoba ibihugu byinshi byo muri Afrika ndetse cyane cyane no muri Kenya. Museveni yakomeje avuga ko ari akarengane kubona ibihugu bikora ku nyanja bifunga inzira ijyanye n'ubucuruzi kuri bihugu bitayikoraho, kandi byose biri muri Afrika imwe. Yavuze ko inyanja y'Abahinde ari iyacu twese. Perezida Museveni yakomeje avuga ko kuba bidakora ku nyanja bibangamiye ubukungu n'umutekano wa Uganda, ko bituma igihugu kidashobora no kugira igisirikare cyo mu mazi cyakwifashisha mu kurinda igihugu. Museveni yavuze ko Uganda yagiranye ibiganiro bitandukanye na Kenya ku bijyanye n'ibikorwa remezo bifite aho bihuriye n'inyanja, biri mu bwikorezi bwa petrol na gari ya moshi, gusa bikaba byaragiye bihagarara. Ubundi yagize ati twagiye tujyana ibiganiro byinshi bitandukanye na Kenya, umushinga wa gari ya moshi urahagarara hakaza undi wa petrol, ariko byose bishingiye ku nyanja. Iyo nyanja ni iyacu kandi twemerewe kuyikoresha. Niba bikomeza bizateza intambara mu gihe kizaza. Muri Gashyantare 2024 Perezida William Ruto wa Kenya na Museveni wa Uganda bajyanye ibiganiro bigamije gukemura ikibazo cya Unico Limited, ikigo cya leta ya Uganda gishinzwe ibikomoka kuri petrol, kugira ngo cyemererwe gutumiza amavuta anyura ku cyambu cya Mombasa. Ruto yatangaje ko bemeranyije ko uburyo bwo gutumiza no guteganya gahunda yo gutwara petrol ku giciro gihindutse mu karere mu rwego rwo kongera ubufatanye hagati y'ibihugu byombi. Ibi byabaye nyuma y'uko Uganda yari itangaje ko ishobora kwimura ibikorwa byo gutumiza amavuta muri Tanzania, nyuma y'uko Kenya ishyizeho uburyo bushya bwo gutumiza ibikomoka kuri petrol bitanyuze muri Uganda. Museveni yasabye abayobozi ba Afrika gusubiramo uburyo imigabane y'inyanja ikoreshwa, avuga ko politiki yo kubuza ibihugu bimwe amahirwe ku nyanja ari ubuswa, kandi ko bishobora kuzateza umutekano muke. Reka ikiganiro nyite part 1, mu kanya ndaje dukomeza tureba icyo Kenya yasubije, cyangwa se nimba ari cyo Museveni yongeye kuvuga tukite nacyo part 2. Reka rero nkwibutse gukora subscribe mbere yuko ugenda, kandi nkwibutse gukora like and share. Ukomeze ugire ibihe byiza. Urakoze.